reka Imana tuyikomere amashyi. Nakiriye umuryango wanjye tumaranye iyo myaka kubera kuri Madamu Yvette Nyiramahoro. Twahuye nyine muri 1994. Igihe nk'iki kabisa urugo rwacu twari twarushinze. Ndashimira Imana rero kuba tubana twese n'abana bacu, cyane ndabashimira ko bameye umuhamagaro wanje tukawukorana. Nzambabwira ngo turaba missionnaire, nizanza mvuga ngo tugenda twese, nitwicara twicare twese, kandi bose umurimo w'Imana turawukorana. Uyu mwanya w'ubuhamya gato iby'urushako Kampe Madamu arabivugaho kuko ngewe ndaza kwigarukira gato mwunganira, ariko nkomereze ku bindi. Ndibaza nicyo twajaho. Mwafashe amamikoro, mufate amamikoro mwebwe, mwe ntimuvuga ndababwira uburyo muri buvugeho. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro ku mugoroba mwiza udasanzwe. Imana yongeye kuturemera tukaba tubashije kubaha ngaha. Imana yacu ishimwe. Turabanza turirimbe agatero kamwe k'indirimbo kugira ngo tubone gukurikizaho ibindi. Indirimbo tuzi twese yo kuramya. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubonanye. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubona. Turavuga ishimwe ryawe, turavuga imbaraga, turavuga n'imirimo iyo twakubonanye. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urabikwiye. Wewe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni, habwa ikuzo Mana yacu kuko urabikwiriye. Haleluya, haleluya. Ab'Imana itahemukiye tuzamure ukuboko tuyihe icyubahiro. Haleluya. Impamvu turi aha ngaha ni ukuvuga imirimo y'Imana n'ibitangaza ikorera ubwoko bwayo. Niyo mpamvu twicaye muri iki kibanza. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Turashima Imana ko tubashije kugera kuri uyu munsi. Ni umunsi mwiza udasanzwe. Twizihiza umunsi wa mariage yacu, imyaka 25. Ni urugendo rutari ruto, ariko ndashima Imana ko Imana yatubereye umwizerwa. Imana ishimwe. Iyo tuvuga ngo imyaka 25, mu by'ukuri ni urugendo rurerure pe. Hari abari aha ngaha baturusha imyaka, hari n'abandi natwe tuyirusha, ariko muri ibyo byose ndashima Imana ko Imana yatubereye Imana. Imana ishimwe. Ndavuga amagambo make kubwo gucunguza umwanya.
ndashimira Imana ko Imana yampaye urugo, urwo rugo nkaba ndumazemwo imyaka 25. Mu by'ukuri iyo mbitekereza ndavuga ngo niki natanze, nta gihambaye, nta gikomeye, nta n'imbaraga nashizemo, ariko naje gusanga ni urukundo rw'Imana. Imana ishimwe. Hari igihe abantu ushobora kwibwira ngo reka nshiremo ubwenge bwa kimuntu, ariko ukuye Imana yonyine yubaka, nta muntu ushobora kubyishoboza. Ndashimira Imana ku byo yakoze byose mu myaka 25. Ndavuga amagambo nkane y'ingenzi. Twabayeho dushakanye na Apotre, mu by'ukuri twari bato, je ubwanje nari muto, nawe yari muto, ariko ndashima Imana ko Imana yabanye natwe icyo gihe cyose, tukaba tugejeje uyu munsi tukiri kumwe. Kandi gikuru mbona tuva mu bwiza tuja mu bundi. Imana yacu ishimwe. Ikigira kabiri, twabayeho imyaka 5 tutarabona urubyaro. Nyuma y'iyo myaka 5 tubyara umwana wacu wa mbere. Imana iramukunda kudusumbya, iramwisubiza. Yari afite ukwezi n'ibyumweru 2. Ntabwo byari byoroshe ku muntu wamaze imyaka 5 nta mwana, warangiza kumubona ikamutwara, byari ibintu bitoroshe. Ariko ndashima Imana, Imana yacu izi guhoza amarira. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Cyari igihe gikomeye, numvaga kindemereye, ariko muri ibyo byose ndashima Imana ko Imana yaduhaye aba bana, abahungu n'abakobwa, baza ari umugisha, baza ari impano y'Imana. Mu by'ukuri hari igihe nicara mu nzu nabareba kumva amarira araje, kavuga ngo wa Mana we uzi guhoza. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ababyeyi baraha murabyumva cyane. Cyari igihe kitoroshe, igiye kunshumbusha, itangamwo impano zikomeye, abaririmbyi, abandi bafite izindi impano zikomeye. Iyo twicaye mu rugo rwacu, hari igihe kenshi dukunze mu rugo tuba dufite piano, bamwe bagacuranga abandi bakaririmba, twese tukazamurira Imana yacu icyubahiro. nja kwitera hejuru ngasanga narize, kavuga ngo Mana warakoze. Haleluya. Abafatikanyije nanje kuri ibyo Imana yakoze, mureke tuzamurira Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Abana bacu turabashimira cyane, muri abana beza, abana dukunda, intwari z'Imana. Yesu ashimwe. Icyo kivuyeho, ngiye gushimira Imana, shimira Imana ku bwanje, Imana kuba yaraduhuje na Apotre. Mu by'ukuri hari igihe abantu babifata nk'ibisanzwe, ariko guhura k'umudamu n'umugabo ni umugambi w'Imana. Niyo mpamvu tugomba kubyubaha cyane, tukanabiha n'agaciro, kuko ntabwo ari twebwe tuba twabikoze, ni Imana iba yabikoze. Rero ndashima Imana kuba Imana yaraduhuje na Apotre. Ndamushimira cyane cyane, byimazeyo, bivuye ku ndiba y'umutima. Yesu ashimwe. Twahuye turi bato, mu by'ukuri nari muto,
nawe yari muto, ariko muri icyo gihe cyose yakomeje kunyihanganira. Kenshi iyo umuntu ari muto agira n'amakosa menshi, ariko muri icyo gihe cyose n'igihe naba nakoze ikosa yarambaza byagenze gute, nkamubwira ati byagenze uku. Burya umwana ntazi no kubesha. Byagenze uku, akamubwira ati mbabarira, akambwira ngo ndakubabariye. Yesu ashimwe. Ndashima kuko urugo rwacu rwaranzwe no guca bugufi, no kubahana, no kubwizanya ukuri. Mu by'ukuri ndumva ko urugo rwacu hanini cyane nicyo dushingiraho. Yesu ashimwe. Guca bugufi, kubwizanya ukuri, kubahana. Kenshi aba papa baraha, aba mama baraha, nizera kuko ingo nishi zisenyuka kenshi nico kintu zikunze kubura. Ariko ndashima Imana ko yampaye Apotre, ni umupapa mwiza, ni umutware mwiza, mwiza pe. Yesu ashimwe cyane. Ni umunyempuhwe, agira urukundo rwinshi. Impamvu mubona imyaka 25, buriya iyo umuntu wahuye n'ibibazo mu rugo byari ngombwa kuko nshobora kuba maze gusaza, maze gucuya, ariko impamvu mubona nsa gutya, yewe wanashaka ndacyari muto, umujene, ni ukubera we. Yesu ashimwe cyane. Burya iyo ufite umuntu ukuba hafi, ukwereka kuko agukunda, akanya kariko kose ukumva kuko muri kumwe muri byose. Mu by'ukuri umutima wanje ntabwo nicara ngo numve ati mba numva umutima wanje utuje, kuko Imana yampaye impano ikomeye, umugisha ukomeye. Ntumenye uko nobabwira. Imana ni umukozi w'umuhanga, izi guhuza abantu. Yarakoze kuba yarakoze ibyo, ndamushimira cyane. Ndamushimira cyane, vuga ngo Imana imuha umugisha mwinshi cyane. Ndashima Imana ko Imana muri iyo myaka 25 twabonye ibyiza byinshi, twaciye no mu bibazo byinshi, ariko muri ibyo byose ndashima Imana kuko twakomeje dufatanye ukuboko, nta n'umwe urarekurana n'undi. Yesu ashimwe. Hari igihe ibibazo biza ugasanga timubyumva kimwe, ariko mu by'ukuri nta munsi n'umwe twigeze twicara tuvuge ati ibi. Turashima Imana kuko urugo rwacu rugikomeye, rukiri amahoro. Mu byiza Imana yarahabaye, mu biremereye Imana yarahabaye. Mu murimo w'Imana kenshi na kenshi Apotre yakundaga kuja mu ivugabutumwa. Abashumba ntiba byoroshe, haba saa 8 z'ijoro, haba saa 5 z'ijoro. Iyo bamuhamagaye ati umukristo agize ikibazo, ariruka akagenda. Ariko ndashima Imana muri ibyo byose uyu mutware mubona aha ni intwari. Yesu ashimwe. Ikintu cyose yiyemeje gukora aruhuka ari uko akigezeho. Rero mu murimo w'Imana mu by'ukuri yawukoze neza. Ibikorwa byose ari byo mu rugo abikora neza. Uyu munsi wa none nta kindi navuga, ndavuze ngo Imana iguha umugisha mwinshi. Ndagushimiye. Turashoje, reka ibindi bikurikiyeho muhe nawe avuge. Reka tumukomera amashi. Amagambo make ibyo yavuze Imana yarakoze. Icyurubyaro cyaraduhungabanyije, ariko cyaduhungabanyije cyane ko nkunda kubivuga, nije wari wabyatuye byatura
nicyo gituma nanditse imbaraga zo kwatura muzagisanga kwiremera isi yawe watura twuzuye umwuka wera. Nsanga navuze ngo njyewe nta mwana nkeneye mu myaka 5 tubanze dusirimbe tuvuge ubutumwa, naho nubyara uzaba usigaye ntuzongera kuja mu ivugabutumwa. Nuko byahise bihagarara, yabyaye twakanuye amaso. Imyaka noneho yambwira ati none se bigenze gute? Titegereza ya myaka navuze nishira tuzabone kumenya nyine ko ari ibindi. Irangiye yahise atwara inda. Okay, menya ko ari imbaraga zavuye kwatura, uri mu mbaraga z'Imana urarema tu, byaba byiza byaba bibi. Icyaje kudungabanya nyine ni uko umwana yahise yitaba Imana. Bivugwaho ibintu bikomeye cyane ko we mu muryango wabo mama we yabyaye abana benshi, ariko abatarabayeho bararenga 10 abyara bagenda barenga 14 batabayeho ba mama we, aza kukuramwo bake babayeho. Bigenze gutyo uko bahise abantu batangira kuvuga ngo abaye nka mama we, abaye nka mama we. Ariko Imana iradufasha, siko byabaye. Twabanye mu buryo bwiza, nta stress mu rugo rwacu ivuga ngo iva hagati yacu. Twohura n'ibibazo biva hanze by'ubukene n'ibindi, ariko mu rugo ni igitaramo iyo myaka yose n'amasengesho no kuvuga ubutumwa n'ibyo. Mu nzu yacu habagamo igitaramo c'amasengesho guhera mu kwa mbere kugeza mu kwa 12. Nicyo gituma no mu rugo butugira piano no kugira ngo twicara duhimbaza Imana. Niyo bitari ibyo umwe wese mu cumba cy'aba yasaze yaririmbiye, abandi bagira gute nakavuyo, ariko keza ka Yesu. Ibyo turabishimira Imana. Twahuye n'ibihome bikomeye. Nshimira madame ari naco nsorezaho kuri ibi. Ngewe nakunda kuja mu ivugabutumwa nkamusiga, kamara umwaka wose mu ivugabutumwa atazi niyo ngeze, ariko akihangana akasigara mu rugo n'abana bene uko. Yabyitwayemo neza pe, nk'umukristo akaguma nawe ku gicaniro c'amasengesho kugeza ngaruke. Kugeza ubwo nagiye noneho sinagaruka ndahera, araruha bari unsanga. Noneho Imana yambwiye kutagaruka ndi mu Burundi, ansangayo. Nuko tubaye muri ico gihugu. Abana bamwe niho bavukiye, bariya bari hariya ku musozo. Ko ari 3 bavukiye mu mujyi wa Bujumbura, ariho dukorera. Benuko ndamushimira, yamfashije umurimo w'Imana ku rwego rukomeye, umujyanama ukomeye, ungira inama zirenze iz'abandi bangira. Erangiza tukaba mu rugo rw'ibyishimo n'amahoro. Nicyo gituma uzi yabivuze, iyo nsezeranye nzababwira ngo muze mwigana Yesu, nibibananira mu nyigana. Ti mu rugo rwanje umugore wanjye ntagiri ikofi na rimwe kuva yashakwa, nta nkova agira ngo niyo gukorogana, nta mutima ubyimba ngo stress biki. Narambwiye ngo nusaza uzasaza ku rwawe, nta bibazo byabaye bivuga ngo byo gusajisha, ntabyo. Nushaka uzaguma uri umukobwa. Nuko kubera ko umutwaro wacu turashaka gusingira ubwiza bw'Imana, ngo tube igisubizo cy'abandi n'Imana yaduhurije. Imana ntiyaduhuje ngo turyane, ngo tube isoko y'ibibazo. Byatumye nta mama na data kubera we, nawe yataye abiwabo. Ubwo ngomba kumwitaho gusumba abandi, niwe nzabazwa mbere y'abandi. Kumuhemukira mba mpebukiye Imana, mba nihemukiye. Niyo mpamvu ngora ibishoboka byose nkirinda kumuhemukira, habe no kumubabaza. Nicyamuhutaza cyose ndakirwanya uko mbishoboye, kugira ngo mubere Imana yangize. Buriya umugabo n'umugore, uko Imana izihumuriza umugore, nyuma y'Imana ni umugabo wamushatse. Kandi gukomeretswa n'Imana cyangwa n'umugabo nta handi wakirira mu isi, nta handi keretse ku Mana yonyine, nayo ikamenya uko yabigenza. Mumfashe tumukomera amashi. Warakoze kunyihanganira, ngira akavuyo kivuga butumwa arabizi. Iyo numvishe ivuga butumwa mba ngiye. Iyo bagize gutebe, niyo ari mu ijoro mu rugo akavanga ibikina bina, nijoro namutaye ku muhanda. Tivamo ku muhanda uyaranjwe n'amaguru utahe, duhuye n'umuntu yabuze uko atwara umugore we kwa muganga ugiye kubyara. Nuko tubayeho.
aha ibyo byose kubera nyine uwo mutima nyine w'impuhwe, ariko cyane nkunda ibintu byose biganisha ku butumwa bwiza. Imana ibaho umugisha.